Nawe namageze tumuhamagare mubwire ko mageze. Halo wisheri, umeze uteze? Nari ngeze hano hafi no mu rugo. Waza ukandeba ku muhanda nta kibazo, nari mageze kabisa. Sawa nyaruka kabisa. Sawa. Ariko wahamagara sheri nkabanza nkabaza nimba ari mu rugo ra. Yes, hello sheri. Uri mu rugo? None se byagenze bite nako uriwe mu rugo ra? Buretse gato hari umuntu umpamagara reka mbanze mwitabe ndaje nkumvugishe be. Reka nze mutungure noneho uva ko yigenda. Ngiye kugenda ari hirya nijya ku kabutike ndetse amugurira akagifuti mbanze mutungure baba we. Umva ko uyu muhungu atemera none Imana umuguriye iramwemeza kakandi namuguriye ushize akagatelefone kamabwa ndahita nkamwaka iyi ngiyi niyo arahita asigarana ibaba. Ako se ubu koko kweri nkumva ngiye nta namuvugishije kuko mumaze nimba yiriwe mu rugo. Reka ngende pe, kugenda ndabizi ubu yahiriwe nta kibazo kangenda. Cyane ndaho ndakomeye. Iminsi yarebaye myinshi rero nawe wariburishije. Cyane twari tuburanye. None se wabagaye mwa? Wari kiba muri izi karitsiye z'ijyana mu Gatenga? Nibereye karitsiye nyine ta. None se bukomeye mu biki? Urajya he se mbona utwaye n'utuntu? Ibiceri byanjye sha. Utuntu tw'udusamusange uvuye gushopinga. Aka gupfa gukora uko wiboneye. Aka gafite gahunda. Ahubwo nari ndi kumanuka ari hepfo mwana. Nanjye nimba ari hano hepfo nanjye niho ndi kujya, ariko twakomezanya nta. Twakomezanya nta kibazo. Ugenda umbwira n'amakuru. None se mwana. Cyane ntuherutse ariko no kugura akabwibwi ibyo nawe usigaye waranyanze. Yego ndabirambiwe. Wallahi ariko nonase uhora ugisambaza buri munsi n'ubwo ariko. Se nari mfite gahunda ariko niba buhiye kamanze mugereho gahunda nari ndimo nako kamugereho ubwo ndazikatiye tuzaba zijyamo ikindi kintu. Sawa ndaje sawa. Akuraho telefone bigenze gute? Koko ntabwo ari kumbeshya, kuko yarambwiye ko ari hafi ari he. Gusa reka mbe mutegereje ndebe. Rero buriya nta n'ubwo uherutse kugura akantu k'akabwibwi rero sigaye warabaye ingora ntabwo kigura cyane. Ibyo nakubwira ariko nawe rero ibintu by'imigurire yawe muri iyi minsi bisigaye biciriritse. Oya mani niyo yabura tutareba umunsi umwe ngo ucishemo akantu k'akabwibwi nk'umunsi umwe. Ariko mani yewe ndabona ngiye kugarukira hano umuntu nanjye kureba. Niba waje kureba uriya mukobwa se? Niba nanjye kureba ko kamugereho. Ntarebe turi kumwe reka mugereho. Buriya nanjye nyabona nanjye. Mbwira se nawe ko ari wowe. Wowe mupanga iki? Ni sheri wanjye mani. Kuba ryari se? Oya tumaranye igihe. Twese ko atasuhuza kumera. Ese wagiye usuhuza? Ape sha wowe. Asa akagifu nari nkuzanye nakora kandi. Uyu wowe uramuzi ni umukunzi wawe. Uyu mwana uzi ukuntu umukunda. Mani jya ureka ibyo ngibyo ariko si ubwo ibyo wabinkora ndabana nawe dusanzwe tuziranye koko. Ujya gutereta n'umwana wari warabimbwiye dore izindi mpano sha. Wowe gira ugende wowe. Umwana ni uwe. Cyerekeza ngaha ikiranga. By'Imana haza bakwihesha by'amabwa. Ariko ubundi ibi abantu nka bariya b'imisega muba mwaramenyanye. Reka ntabwo tuziranye nuko yarabwiye. None se yapfe kuza gusa n'ahantu mwari muziranye. Sheri ntabwo muzi ntabwo wari umeze muzi. neza. Meze Sha neza. iminsi yari ibaye myinshi rero nakubona. Urakoze. Ukuri kw'Imana nari narabitekereje kuva kera iyi mpano nizere kukugeza ku mutima. Yiga pe iranshimishije. Imana ukunda ngukunda. Reka urakoze cyane. None se wari umeze ute? Nari meze neza. Mbe nambaye n'ingofero dore no kumbangamira bigatuma ntakureba neza ariko ingero ngwe masha. Ariko nari ngukumbuye koko. Mwebwe. Ariko reka nkwereke. Turebe hano tuba tugiye kwicara umuntu yabona afata n'agafata. Dore iminsi ari myinshi umbwira n'amakuru yo hirya ukuntu byari bimeze. Rero ukuntu tugenda hari ahantu hafi aha ngaha yabona yaba yicaye hari amahumbezi. Yahabona hari ahepfo gato. Hariya harahari. Reka tugire tujye tuzamuke. Ariko koko sha abakobwa b'iyi minsi barabavuze. None iriya mbwa ngo ni ndamaze nayo. N'ukuntu twarishuta ariko arabeshya. Utubwibwibwi twose twasangiye. Birasubirwamo ariko ibyo ndamukorera arareba. Si iriya ashinze umukobwa nawe ngo ni gogo. N'ibintu nkoreye. Mayinite yanjye nahitagaho nyihamagara sha. Please subscribe my channel and press the bell icon to get free content.